abantu bicaye aha bajya batira ibintu by'abandi ntibabitirure. Ubwo ni ubusambo. Gutira n'utirure ni icyaha nk'ibi abandi b'abahanga basigaye bazi gutira amafaranga ngo ntiza nda amafaranga barayatirara. Tugiye gufatanya rero kuganira muri iki gitabo cyitwa Bibiliya. Turaganira mu gitabo cya kabiri cy'abami mu gice cya gatandatu duhereye ku murongo wa mbere, ariko turaza kuganira umutwe w'amagambo uvuga ngo ishoka yabandi. Inyi abantu bazi ishoka mugire muri cya turebe igira amazina ngahe ngaho mumbwire yo muzi. Indyankwi ni rimwe, imparabiti, intorezo. Ndashaka kugira ngo rero ndebe abasomyi ba Bibiliya, hari izina Bibiliya igikunda gukoresha ishaka kuvuga ishoka, ariko nubwo ifite amazina menshi. Hari izina rimwe Bibiliya yakoresheje ariko bashakaga kuvuga ishoka, intorezo. Tugiye kuganira rero umutwe w'amagambo uvuga ngo intorezo, intorezo, intorezo y'abandi. Reka dusome. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati, dore aho tuba imbere yawe hatubera hato. Ubwo iyo habaye hato si haba hakwiriye. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Eliya bati, dore ahantu tuba habaye habaye hato. None turakwinginze, reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akureho igiti twiyubakiraho kuba. Haleluya. Aba bana bagiraga ishyaka, bagiraga ishyaka. Aho babaga hari habaye hato. Barigera igihe barabireba babona habaye hato, nuko bazamura igitekerezo bajya kureba umuyobozi wabo baramubwira ati, Elisa turashaka kugusaba. Kandi ibi nabyo hari icyo bivuze. Watwemerera tukamanuka tukajya kuri Yorodani tukazana ibiti hanyuma tukubakaho tugomba kuba? Haleluya. Reka twihute. Arabasubiza ati, ye uyu yari umuyobozi mwiza. Abasubiza ngo iki? Arasubiza ati, ye ubwo mubitekereje birakwiriye. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Umwe muri bo rero aravuga ati, aramusubiza ati, ye ndaje. Nuko barajyana bageze kuri Yorodani batema ibiti, bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe muri bo agitema igiti intorezo, ubwo ni inki? Twasanze ifite amazina menshi ariko Bibiliya ikoresheje izina ryitwa intorezo, ni ishoka, kugira ngo ahari abo icyo kinyarwanda kize kugora baze kucyumva neza. Atema igiti intorezo irakukwa, irakuka igwa mu mazi. Arataka ati, mbonye ishyano databuja kuko yari intirano. Abo turi kujyana, Imana ni nziza, ariko ibintu turi gusoma birikumvikana. Arataka ati, databuja turahombye, iyi ntorezo yari iki? Yari intirano. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati, iguye he? Arahamwereka, ahera ko atema igiti agitera mu mazi, intore zirareremba. Aramubwira ati, yisingire. Arambura ukuboko arayisingira. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Iyo turi kwiga amategeko cumi y'Imana, tujya twiga itegeko rivuga ngo ntukagenze gute? Ntukibe. Abantu bakunda gusoma ibitabo bitandukanye, hari igitabo cyitwa Amategeko cumi y'Imana, agatabo gato cyane. Nimugasoma muzasanga hari mu buryo cumi na butandatu bwo kwiba. Ubwo buryo cumi na butandatu bwo kwiba harimo gutira, gutira ntutirure. Ababyeyi muraho neza, Imana ni nziza. Gufata nabi uwo mwashakanye, gutira ntutirure. Kandi uyu mwana yaraguweho n'icyasha cy'uko yatiriye intorezo ayijyanye mwiwe, ayijyanye gutema ibiti byo gushyira ababyeyi.
yarayijyanye mu nyungu ze ahubwo yari yayijyanye mu murimo w'Imana Imana yacu ihabwa icyubahiro kugira ngo bubakaho kuba kuko aho babaga hari habaye hatoya agitema igiti bibiri irambwiye ngo intore zigwa mu mazi igi intore ziyagwaga mu mazi arataka kuko yari yari zitegeko rivuga ngo ntukibe aho yari yaramaze kumenya neza yuko gutira ntutirure ari iki hari abantu bicaye aha bajya batira ibintu by'abandi ntibabitirure ubwo ni ubusambo gutira ntutirure ni icyaha nk'ibi hari n'abandi babahanga basigaye bazi gutira amafaranga ngo niza nda amafaranga barayatirara akayatira ariko ntamenye Imana izana bajura bibye amagare n'uwatiriye amafaranga ntayatirure izamuhana cyane abagore batira ibyuma iyo atiri icyuma cyo gukata ntugitirure nyiracyo akagishaka isekuru y'abandi n'ibindi byose muzi mutira nimubitirure izahana bajura nawe izaguhana narabwiye ngo Imana ihera umuntu ibintu bitatu Imana ihera umuntu ibintu bingahe abo turi kumwe Imana ni nziza ndibabwire se Imana ihera umuntu ibintu bitatu ubwo ibintu ni amafaranga ibintu ni ubutunzi igitabo cy'inama ku busonga bavuze ngo Imana ihera umuntu ibintu bitatu icya mbere Imana iguhera ibintu kugira ngo bitunge aba umuryango wawe gatanga kambere Imana ishyira Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni yababwiye ko bahingira ingobyi ibiyirimo bikagenza bate buryo iyo uri gukora ukabona mu rugo harimo haraza ubutunzi nubwo kugira ngo butunge abo mu rugo Imana ni nziza iyo abonye ibintu rero umwana akakubwira ngo mpikara mu papa na itaye nawe ukamubwira ngo genda wiyeranje ubu ubwiye ngo agenza ate ariko ngo nguhera amakaramu ngo ya buri kanya ngo ayo makaramu ngo yashyira he ngo genda ngo nawe ugenze ute mwohereze nyina ari yeranja none se hari ukundi hari n'abafite abana umwana akifuza umuceri ngo sakorera amafaranga hari n'abadiva b'abahanga bateye bateka mutwe muri iyi minsi akavuga ngo inyama zarahumanye ngo dukwiriye kuzireka ariko umuja w'Imana yewe nawe yaravuze ngo nitureke inyama dushaka ibi none se ko bakuye ku nyama wabashakiye tofu abo turi kumwe Imana ni nziza kuba kuye ku nyama ubashakiye tofu ibisimbura inyama nyine cyangwa nini muzireke gusa waza kureba wakurikira ugasanga itegeko rivuga ngo ntukibe yibye abana yiba umugore abimye inyama ntabashakiye abo turi kumwe Imana ni nziza iri ni itegeko rivuga ngo ntukibe tukiriho gufata nabo uwo mwashakanye umugore akifuza igitenge we wapi abo turi kumwe Imana ni nziza ntibivemo Imana iduhera ibintu kugira ngo bidushyigikire mu rugo iwacu abana babona imyenda babona ibiryo ndetse nitunitegura isabato mu byigisho bya Bibiliya ngo tubagurire ibyo kurya bizajya bituma bakumbura isabato mugabo rero udashaka kwiba abo mu rugo agomba kubategurira akamenya urugo rwe akaruhahira Imana ni nziza icya kabiri Imana iduhera ibintu icya mbere ndagisobanuye byatwara umwanya kandi korari dushaka kuzumva nanjye mwabonye ko ndi kujya hariya icya kabiri Imana iduhera ibintu ni ukugira ngo bifashe abandi muri ino minsi hateye abatekamutwe umuntu araza akagutira amafaranga ntayagusubize ariko najyaza ntakakuva imbere imbokoboko nubona utamwizeye akashaka ibihumbi 200 uzamutwerere 5 umubwire uti genda urebe aho uguze 195 none kurayamuha ntayagusubize ariko nanone ntabwo ukwiriye kumubwira ngo no kuko umugisha Imana yaguhaye nuko abandi bagomba kuwubonaho na nabo niba rero ari kukubwira ngo ko narinjiye ngo umpe 200 mubwire ati akira 5 haleluya
kira bitanu none ugende ureba aho guza ijana na 95 umwana wa mama ntago mfite bije yo kukuguriza muri uyu mwa mu byo napanze kuguza byo nti ntabwo abantu bakwiriye kudutegera intoki ngo batubirireho umugisha iri umuntu w'Imana umuntu akaza kugana ntakajya ava iwawe imboko mugisha gukuye muheduke ariko utu mutumuhe icya gatatu ari cyo cyanyuma Imana yaduhereye ibintu kugira ngo bishyigikire umurimo w'iki Imana iduhera ibintu kugira ngo bishyigikire umurimo w'Imana reka nkubwiye uyarunde ukora imishinga uyigire myinshi ariko igihe uzaba utari mu murongo w'ibi bintu bitatu bakubaza kimwe mu 10 reka da bavuga inyubako reka da bavuga amaturo reka da abagutegeye intoki reka da ibintu byawe bigahora ari no gusa no mu rugo barakubuze nta kintu bagukuraho